Ibe byiza bakunzi ba Santé Vérekanye zire ko meze neza cyane gatanu kuri gatanu muherereye hose ngiye nitwa Vanessa za Rwanda ngiye tubana umunsi ku munsi ngenda bagezaho amakuru menshi agiye atandukanye ikiriho uyu munsi nuko Apotre Yongwe yasabiwe gufungwa imyaka itatu ese birakwiriye ese byakabaye bigenda bite ikindi ndagubwa nuko uyu munsi mu Burusiya hariya hakaba hamaze gutangazwa ndetse ibyo byose byagiye bitangazwa n'igisirikare cyara bavuga abasirikare ba Ukraine bamaze kwicwa nibyo turagenda tuganiraho tureba ese ibintu byifashe bite ahangaha n'ibintu navuga ko bitoroshye ariko none mu Rwanda ikindi cyagiye kigenda kivugwa n'uko iri majoro ndetse n'umuyobozi wahoze ari umuyobozi w'umurenge nabo bamaze kugira gutya bakaba bafungwa ese ibintu byifashe bite bitewe n'uko ahangaha rero bagiye birengera ndetse biravugwa ko hari amakuru yemeza ko abangaba bagiye bagira uruhare mu rupfu rw'abantu rwibasiye abagera kuri bataratu baje kuburira irengero mu kirombe byose niyo tugenda tuganira anga kuri Asante TV menye amakuru menshi abagiye agezweho nkugira ngo uterakana subscribe gira gutya ukandeho kugira ngo umunsi ku munsi tugenda twibanira tumenya amakuru menshi abagiye agezweho babiri rero biciwe mu myigaragambyo yo kugaragaza kutishimira imibereho myiza n'abaturage batuye hari ya muri Guinea na makuru yose tuba tugomba kugenda tuganiraho tureba ese ibintu bya byifashe bite ku buryo tumenya Afrika yose ese byifashe bite izo mpfu rero zabereye mu myigaragambyo yahagaritse ubuzima mu murwa mukuru navuga nkuko uyu munsi abaturage batishimye nkuko tubigesha ikinyamakuru Reuters amasoko rero yari yafunzwe amabanki arafungwa ndetse n'imihanda minini yari irimo ubusa icyo gihe ariko none habayeho ibikorwa navuga ko atari byiza cyane mu kurya bigiye bitandukanye kuko abaturage bagiye bahatakariza ubuzima nabwira ngo njye buri nitwa Valence Nzabimana njye dukomeza tugenda tubana umunsi ku munsi angaha kuri Asante TV mba ngufitiye amakuru menshi agiye atandukanye kubwira ko rero uyu munsi none ikindi kiri kuvugwa angaha mu Rwanda Apotre Yongwe yasabiwe gufungwa imyaka itatu byose ese byifashe bite uragenda umenya byifashe bite gatanu kuri gatanu